igihugu kidafite free speech cyangwa se ubwisanzure mu kuvuga kimeze nk'umugabo uba ufite umugore ariko atamurongora neza. Mpamvu itangazamakuru mu Rwanda nkunda kubigarukaho rikenye nuko rifite bwake y'amakuru. Itangazamakuru ryakagombye kubogamira ubundi ku baturage. Rigo bagamiye ku baturage bifite agaciro cyane kurenza kubogamira kuri leta. Kuri Quest TV muri aka kanya turagushimiye, niba usanzwe ukurikira ibiganiro bya Quest TV turagushimiye ko wakoze subscribe ndetse ukunda kandi ushyigikira ibyo dukora. Niba kandi nawe ikiganiro cyo kimwe cyambere ubonye ku Quest TV, ndagushishikariza gukomeza gukurikirana ibiganiro byiza tubategurira. Nanakwibutsa ko gukora subscribe bituma uba mu bambere babona ibiganiro n'amakuru meza tubagezaho. Uyu munsi rwumwe n'umuntu ushaka kumwumva cyangwa se usanzwe umuzi cyangwa rumanye no kuri akaraza Quest TV kuko ntagaruga mbere tuganiriye, yitwa Teoneste Sengimana, n'umunyamakuru akaba n'umuyobozi w'ikinyamakuru Umubavu. Mu minsi ishize Teoneste twaganiriye uvuye muri gereza, ndabona warabyibushye muri kwa rumeze, ngira ngo menye ubuzima wasanze bumeze gute nyuma y'igihe warumaze muri gereza. Ya, reka tubashimire abadukurikiye muri kano kanya, nk'uko ukwezi yaramaje kubivuga nyine nuko nguko uko rero ubuzima bumeze hanze ahangaha nasanze bumeze na n'ubuzima nyine bwa corona. Icyo kora igihe gito bahise bafungura ibintu, ubuzima burongera busa nk'ubutangiye burongera buragenda, ibintu birakunda. Urabizi ko ibi akazi kacu k'itangazamakuru buriya ikintu cya mbere ni amakuru. Iyo rero wabonye amakuru ukabona n'uburyo bwo kuyageraho, ko muri biriya bihe bya corona urabizi ko gukorera mu rugo byari bigoye kandi ntago ari abantu benshi babyakiraga. Yasaga nk'aho ari sisiteme yindi twinjiyemo ariko idukumira kubona amakuru mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ntabwo byari byoroshye kubona amakuru kuko byaranagaragaraga ko urabona aho kujya gutara amakuru habaga harimo risike nyinshi, no gufungwa byarashobokaga kuko abantu benshi barafunzwe muri iriya minsi. Ndavuga abanyamakuru barafunzwe, abanyamakuru buriya 9 bangahe bafunzwe bagiye gutara inkuru bazize gahunda zitandukanye za leta, burya bari ikibazo. Ni nayo mpamvu byari bigoye cyane. Ubu rero ibintu byarongeye bimera neza, bigenda bigiza gahoro gahoro, ni step by step bigenda biza gahoro gahoro. Kubasha wenda kwiyintegra muri societe abantu wenda ko bakwimvagamo mbere utarafunga no nafunguye, ari cyo byahinduye wenda ibyo byasaba nk'ubushakashatsi ngo umuntu abe yarabukoze amenye ikintu abantu bamufata. Ariko icyo navuga nuko mu mikorere yanjye ku kazi kanjye k'itangazamakuru mbona abantu bisa nkaho ubwo icyo ikizere cyarongeye kiragaruka abantu ubona ko kuko hano hanze icyo maje kubona nuko hari ibibazo, hari abantu bafite ibibazo ariko badafite itangazamakuru babibwira. Icyo ibyo rwose ndabibona cyane kuko iyo nkurikije request mbona z'abantu bavuga ngo dufite inkuru aha naha, ugasanga ubushobozi bwacu ni bukeya, nibudufasha kugerayo ugasanga izo nkuru nk'izo ntizikunda ntituzikora kubitewe nuko atari uko twabyanze, ahubwo na moyen de déplacement yagoranye kugira ngo umuntu abagereho. Uburyo butandukanye ibikoresho biba bitari byagira, urabizi itangazamakuru ryo mu Rwanda ni ukwiyubaka, nta hantu turabasha kugira kugira ngo tubashe kuba twakora dukore neza tukavaringa ibibazo nk'ibyo by'abaturage tubitangarize tubyere ku buyobozi, ubuyobozi bubikemure. Kuko buriya itangazamakuru turi abakozi b'abaturage badafite intege, badafite ijwi, ariko tubasha kubahuza n'abafite ijwi kugira ngo bashe kubafasha nyine gukemura bya bibazo. Ubwo rero haracyari imbogamizi ariko abaturage b'uko mbabona nuko nkurikije uko nakiraga amakuru mbere n'amakuru twakoraga abansa bagagutara amakuru nuko ubu babinsaba, ubu byariyongereye cyane aho umuntu yifata akava nk'igisenyi akaza aje kureba ngo Umubavu atuzana inkuru y'akababaro. Urumva ko ni ibintu bitakundaga kuba cyane, aho umuntu aba ari ahangaha akavuga ati nimwihangane muze mbereke ibibazo dufite hano, abaturage birahari dufite ibibazo. Ubona ko byiyongereye cyane kandi nkanabasaba namwe mwebwe mukomeje namwe kugaragaza ko muri gushaka inkuru zikomeza kuvugira abaturage, cyane cyane buriya nicyo twakagombye kwibandaho cyane kuko hari n'abandi bakora ibindi ariko n'abandi bagiye mu bintu by'amakuru. Ni byiza ko nabo bahaguruka bagakora amakuru abasha gufasha abaturage na leta, kuko hari abaturebera mu murongo wo kugaragaza ibintu bitagenda kandi burya nubwo ari bwo buryo batubonamo
ni na byiza kuko ubundi inkuru muri journalism ni inkuru nyine ni ikintu kidasanzwe ni numuntu wari yimbwa ntaga ari imbwa ari umuntu ibyo nibyo nibyo dutara ni nkuko umuganga ugenda ukagenda ukicara ukajya kwa muganga bakakubwira bati ukatekereza muganga ikibazo ufite akakureba akavuga ngo ugende ube wicaye hariye Nubanga ikibazo cyabarakireba kagica amazi avati ngo ntago yanapfa n'uyu munsi yakomeza n'iminsi ngaho ubwo harundo urwaye cyane reka bari we nitaho cyane ariko noneho ugasanga nk'umurwayi we afite pressure ati ni mumfashe rwose ndumva meze nabi kandi umuganga yamubona akabona ni ibintu biri toto byoroshye akavuga ati rero reka nkwihorere ubundi ndakugarukaho numva rero icyo twakora Ujya gufungwa mbere gato yo kufungwa havuzwe byinshi nyuma yaho na mbere yaho gato hari ikiganiro wakoranye na Diedone bakunda kwita cyuma nyuma y'iminsi mike mwavugagaho barimo minisitiri mu Minisiteri y'urubyiruko nyuma y'iminsi mike yamufunzwe bati bazize cya kiganiro nyuma unavamo cyuma guma muri n'umundara cyafunze nawe icyo gihe niko wabyumvise ni yangira wibonyemo cyangwa bya by'amagambo y'abantu uriya nago narabyumvishije byaravuzwe ibyo bintu barabivuze baranabirimbwira hari nabagiye bangira inama ati kiriya kiganiro mwakoze mwabitewe n'iki ariko niko twakabaye ahubwo dukora byinshi binarenze hari byinshi tutakora twagombye no kubikora kuvuga ko ministre icyambere biriya bintu dufate nk'urugero nko kuri nduhungire ibintu yakoze bigize icyaha icyaha mpana bya biri muri ni icyaha kiri penali gute biriya nibyo bita escrow ni escrow yakoze gufata ikintu cyundu kacyitirira mu nyungu zindi kuko niba yarafashe ifoto naranabivuze nanabikubwiyeho habonetse umuntu ugena agaciro kiriya foto akanamurega ni icyaha ni icyaba kiri penali ariko kuko nta wabikoze ni ukuvuga ngo muri sosiyete bishobora kugaragara nk'ikintu cyo gushitura abantu no kugaragaza ko ibintu bitari kandi mu byukuri akaba yabikoze muri mekanisme de defense ashaka kwidefanda no kubatarwikurikiye iyo foto abasobanurira ni ifoto ufite ni ifoto yo kuri internet yagaragazaga ko u Rwanda rwatanze ibiryo yari ifoto iriho imifuka bigaragara ko ipanze neza muri stock iyo foto rero ntabwo koko yari ifotorewe mu Rwanda ngo bigaragara ko ari ibyo biryo bari batanze nubwo icyo gitekerezo cyari gihari ariko byari bitaratangwa kuba rero byakozwe gutyo we akabikoresha kubigarukaho utanga analyse yawe ko bishobora kuba kiri penale ari icyaha kiri penale nta cyaha kirimo nk'umunyamakuru kuba rero abantu babivuga ni cya kintu tumenyereye cyitwa gutinya kuvuga ukuri ni umuco abantu bagenda bakira ariko utari mwiza ari nta handi usanga umuntu uvuga nk'ikintu bati baramufunga biragenda gute ariko mu by'ukuri niba turi mu gihugu twemera ko kirimo demokarasi uretse ko ubu ngubu maje kugenda ngena nabikemanga ibya demokarasi yo mu Rwanda impamvu mbikemanga ndashinjora no gushingira ku cyegeranyo kimaje gukorwa n'umuryango witwa Freedom House ni icyegeranyo wasohoye uyu mwaka ariko cyasohotse muri 2019 kigaragaza ko u Rwanda rufite amanota 22 ku ijana mu by'ukuri ni ibintu biteye n'isoni no ku bantu baba bari muri gahunda zo gupromotinga freedom rwose mu bantu babireke kandi mu by'ukuri baravuga ngo free speech ubundi free speech ni foundation ya demokarasi nuvuga ngo iyo nta free speech ihari na demokarasi nta ibihari niba rero ni nacyo nubwo abantu bamenyereye kujya hari bakaba bahakana ibintu ukavuga ngo wenda ngo imiryango mpuzamahanga ngo iratubeshyera ariko dushobora no kwibaza impamvu ari twebwe dushobora kuba ikibazo nubwo atari twebwe abanyuma ariko twirebeho twe nk'abanyarwanda muri bwa buzidasa bwacu tuvuga ni gute dushobora kujya iyo umuntu iyo uri mu ishuri tewo ngira ngo warize kandi ukajya ugira n'umwanya mwiza wenda ntabwo ari igitangaza ko ntabwo rimwe si kabiri nigeze mbuwa mbere mu ishuri ariko mu by'ukuri ugira ikibazo cy'iyo wabaye uwa mbere cyo guhora udefanda uwo mwanya uvuga ati uyu mwanya reka ngugumeho ne kuvaho biragorana cyane ariko nanone ukababazwa no kuba wabona wagize amanota make birakubabaza n'umwana wawe wishyurira umutangira ntabwo wambwira ngo kayira yazana amanota 22 ngo yinjire mu rugo umurebe umugaburire wishime ntabwo byabaho niba mbeshya unyomori za kuri kamera ntabwo wabikora bitewe n'amafaranga umu spending aho bitewe n'uburyo wumva ushaka ko aba
ntago wabyemera ariko noneho byababaza cyane twabonye twagize amanota makeya aho ureba nko kuho umwanya nko kubona ibitangazamakuru buryo abaturage babyibonamo dufite zero ku manota ne ukibaza tugire zero koko turi abantu babagabo batekereza bafite ubwenge bafite ubwonko imana yahaye gutekereza so ibintu umuntu nabivuga abantu bavuga ngo yaci nk'amaberenga ibiki kandi mu byukuri ni ibintu bigaragara abantu bose do ubundi igihugu kidafite free speech cyangwa se ubwisanzure mu kuvuga kimeze nk'umugabo ufite umugore ariko atamurongora neza iyo ugeze mu bandi bakubona wambaye amakote wanigirije ariko wagera mu buriri umugore akaba yagutegeka urumva abantu nibareke ibintu dukora ibintu bifite gahunda sibyo dukora ibintu bifite gahunda kuko kugira freedom y'ibintu byose binatuma abantu batera imbere reka nkubwire impamvu itangazamakuru mu Rwanda nkunda kubigarukaho rikenye nuko rifite bwake y'amakuru dufite ibibazo cy'amakuru nutabona teho abantu interview ngo baguha amakuru bajye bakwihera imbwa zari y'abantu nta kintu uzakora ugomba kubona amakuru y'umuntu wari yimbwa byanze bikunze nutababona rero nutayabona uzakomeza ugende ukore umwaka uri gukoresha imodoka ipinisaza ubura amafaranga yo kuyigura ariko nubona amakuru nyamakuru uzatera imbere uteze imbere igihugu ibintu bigende neza rero abantu nibareke cyane cyane abantu uri mu nzego zifata ibyemezo iki kintu be kureba hari nk'ikintu waruvuzeho ukomojeho uti cyuma baramufunze arafunze ariko ngiye ndabivuga umuntu ufunga umunyamakuru ni umwanzi w'igihugu ntagari umunyamakuru ari undertouchable ntagari ntakorwaho umunyamakuru ni umuntu nk'undi ariko tugendeye mu kazi ke kihariye no muri ya mahame ngengamyitwarire y'abanyamakuru bigenzura arabivuga akazi k'itangazamakuru ni akazi kihariye ni ukuvuga ngo tuba turi expose ku bantu benshi ibintu dukora ntabwo ari ibintu biba bigarukira ku muntu umwe burya ushobora kuba umupolisi ukabayobora batayo y'ahantu abantu bazakumenya cyangwa se umusirikare ushobora kuba umuntu ukayobora rero ariko ibintu twe dukora bisirikira mu gihugu no ku isi yose ni ukuvuga ngo tuba tunafite na influence y'abandi bantu bafite ukundi kuntu batubona ni ukuvuga ngo akazi dukora bakabone muri angle y'uko kihariye nubwo abantu benshi batabyumva ariko ubundi ni twebwe tuba dufite ibintu dukora ariko binafite n'ukundi kuntu abantu batureba iyo rero umuntu afashe umunyamakuru akamufunga uwo ngo aba ari umwanzi w'igihugu kubera iki ariko kereka amufungiye itangazamakuru amufungiye umugabo w'itangazamakuru akora niko namanje kubisobanura ko umuntu abanyamakuru turi abantu nk'abandi ariko nagaragaza ko dufite akazi kacu kihariye nubwo ngo kumufungira itangazamakuru ari gukora ubu ubaye umwanzi w'igihugu kubera iko itangazamakuru ry'ubwaryo niryo risobanura ibintu rikagaragaza uko ibintu bimeze rikakubereka rikabaha akazi dutanga akazi mu buryo bumwe cyangwa ubundi burya hari ibintu abantu batabimenye akazi kabo kahagaraga cyangwa bakagabanya n'abakozi ariko mu by'ukuri ugasanga bari gushaka ko dukomeza gukora ibintu biri aho bidafite ikintu bivuze nyamara bifite ingaruka kuri bya byegeranyo bidukorwaho aho usanga tufite amanota 22 ngira ngo hari niyo kera hari igihe bajyaga bayatangira diporoma ariko ubu ngubu simbizi ukuntu bisigaye bimeze ariko mu by'ukuri amanota 20% ni amanota udashobora kubona yaba ari aje mu muryango wawe ngo wishime ariko hari ikintu kivugwa mu Rwanda cy'uko hari ikintu bita auto censorship cyangwa se ukwiniga self censorship ukwiniga cyangwa se bakaba batakubujije gukora inkuru ariko wowe ukayibuza cyangwa se ukagira ubwoba kumva ko self censorship irahari mu banyamakuru ariko kandi nanone si ukuvuga ko byoroshye biba binakaze ntabwo ari ibintu byo gupfa kwisukira bisaba kubikora nyine abantu bose bashyizitse ubwoba abanyamakuru cyane cyane iyo self censorship baranaturega cyane iyo urebye mu byegeranyo bikunda gukorwa n'imiryango mpuzamahanga yaba iy'abanyamakuru bigenga yaba na za Human Rights Watch batushinja icyo kintu cyo kwitinya cyane cyane bakajya nko ku none niba abanyamakuru aribo bitinya bakiyima bwa bwisanzure kuko hari umuntu ushobora kugenda kuvuga ngo ikintu kinini kibakunye ubwisanzure nyamara nta nkuru wakoze ngo wakubuze kuyikora ahubwo ari we watinye kuyikora none icyo gihe wazarenganya leta cyangwa warenganya umunyamakuru gusa ariko nanone icyo ngicyo tukirebe mu buryo bumwe cyangwa ubundi ntabwo ari ubuvuga ko kuba bafite self censorship badafite aho babikura iza ifite ikigendere nk'urugero
niba barabonye Theo naragiye gutara inkuru bakabona bankubise muri gereza bakubita kuri hariya MC bakabona nta kintu ivuze wenda nta ki donc ibyo bakabona hari step bibaye bakabona cyuma ni umuntu wakoraga inkuru zikora ku buvugizi bamukubise muri gereza baramufunze bakabona ba Robati bati bafasha abana ku ngufu hari abantu abanyamakuru benshi bakabona tufate nk'urugero nubwo hari ibyo abantu bakora biba birimo ibigize icyaha wenda ndavuga nka ku banyamakuru bayi wacu nabo bafunze mu byukuri bafite icyaha uko no byumvishe bavuga ko igihano cyacyo kitarengeje umwaka ariko mu byukuri bamaze umwaka bataraburana so ukibaza ubutabera bwo bazabona nubuki kuko buriya n'ubutabera bu iyo ubutabera butinze buba butakira ubutabera n'umwango ngo rero niba bibaye bizagenda bite byakabaye byiza rero abantu nabo kwitinya hari impamvu hari kibatera ubwoba ariko mu byukuri nkanjye ngiye kuntu kuko byamaje kuba nk'intuza nka karande mu byukuri ibintu nakurikiye nta nubwo ari n'itangazamakuru nubwo nyuma naje kubyiga ariko itangazamakuru naga ari ryo cyane nizemo cyane nize ibintu bya IT nubu ngo ubundi mo ndabyiga muri Harvard online ariko uribaza nukubera iki nikunda nkunda kujya mu ntuza muri mu itangazamakuru nukubera iki nkunda kurijyamo ukibaza ni iyo mpamvu nuko muri kamera yanjye harimo nubwo ndi kubikora ariko mbikora nk'ibintu numva nkunze nshaka kugira ngo mbitangeho umusanzu bigatuma ibyo ngibyo mbijyamo nkabikora kandi mbikunze kuko itangazamakuru ndaryumva numva neza kurikora numva n'akamaro karyo kandi nkarikora no kubera ko nkunda igihugu cyanjye numva nagitangaho umusanzu ibintu abantu batabona nk'ibintu bifite ibibazo nge nkabigaragaza baba babyirengagije ariko nkabigaragaza kugira ngo bigaragare ko ari ibibazo abantu babishinzwe kubikemura babikemure kuko ni ikitangazamakuru tubereyeho ntabwo tubereho niyo mpamvu dukora ibintu urumva iyo uri gutanga abantu bafite ibibazo ugaragaza ko bigomba gukemuka byanze bikunze babibateye bahari impungenge abo bantu bamushobora no kugirana ibibazo igice ari cyo cyose ariko urumva kwiyambika uwo mwambaro ukavuga uti ngiye kwemera ni inkuru wenda tuvuga nk'urugero pe hari inkuru hano mu gihugu ukora ukavuga uti inkuru ndayikoze ariko sinzi ikiri buze kuvamo ugatera nk'ibuye ahantu mu gihuru gusa ukabuzi neza yuko ashobora kuvumbuka ibintu bishobora kukuruma nk'imbwa zikakuruma pe ariko bene abo bantu nubwo bahari batangiye kugabanyuka buriya uganiye n'abantu bakoze itangazamakuru muri za bibiri muri kugera nko muri za bibiri na cumi mukaganira uburyo bakoraga itangazamakuru bavuga ko wakoraga wajyaga gutara nk'inkuru ahantu ukagenda ukagera mu rugo umuntu akuriho akubwira ngo si ibyo bintu akubwira ngo si ibyo bintu ariko ubu ngubu aho tugeze biragaragara ko hari akantu kagenda bigenda bikosoka nk'aho ushobora gukora inkuru aho kugira ngo umuntu agukurikire ashaka kugira ngo akugenza kugirire nabi ahubwo agakurikirana cya kibazo ukawumuhaye amakuru yifashisha noneho agiye gutangira gukora iperereza none ko aribyo nakubwiraga ko icyo gihe urebye abantu yatangaga icyo gihe nayo atanga ubu ngubu kuki yaba ariyo babi kandi ubu ngubu uvuga uti ugaragaza ikibazo ubu ngubu kigakemuka mu gihe kiragiye wagikora wabigaragazaga bakakomerera nabi ntabwo nabivuze muri rusange nubwo kandi nanone mu itangazamakuru ntabwo bivuze ko hari inzego ziriho banazifunga zikagenda nubwo hari ibyo zitekinika zikabeshya ariko hari n'ibyo zigerageza gukora mu rwego rwo kugira ngo ibinyoma bigabanyuke kuko hari abantu bafite ibinyoma bapanga bakabikereya pe uretse ko maje kubona ko hari n'abantu bagenda bakora ibinyoma ariko babaswa mu kurema ibinyoma ibinyoma ikinyoma igihe aho ntigiye kubeshya imyaka ibiri urumva yashira ukiga kuvuga igishukuri at least ukavuga uti imyaka ngiye kubakubita ikinyoma ariko yindi nabamba bwiza ukuri aba hari rero ubu ngubu bisa nkaho hari abantu bashaka kugira ikinyoma karande kandi nago bizabahira nkuvuga ngo ikinyoma iyo ukomeje kukigira ikinyoma kigeraho kigasenya n'ibyo wubatse bivuze ngo rero nubwo amanota ubu ngubu bigenda bigabanyuka ni mu ruhande rumwe cyangwa urundi ntago turi abanyuma muri byose n'ayo amanota 20 twashingiramo kuri iyo ntambwe ntoya bateye ariko mu by'ukuri dukeneye free speech nka fondasiyo ya demokarasi ni mu bireba murabisanga muri ubwo buryo birakenewe kuko nta gihe na kimwe tuzavuga ngo dufite demokarasi igihe nshobora kuvuga ibintu nkahinduka umwanzi w'igihugu igihe nshobora kuvuga ibintu by'ukuri uko mbyumva niba Theo tutahuje imyumvire ntabwo bivuze ko Theo tutazakorana na business ntabwo bibaho
niba tudahuje ibitekerezo byo kuvuga ngo urafata ikintu uko nyumva ntabwo tuzabura ibyo duhuza ariko tuzabikora mu rwego rwo kugira ngo duhuze bya bitekerezo duhuje tubikore tubibyaze ikintu rero numva kuba abantu bafite hari amanota make yahari yo kuba ubu ngubu umuntu akora inkuru wenda umuntu ntamukurikirane ariko si uko hatakiri n'ibindi biracyahari nk'ibyo ngibyo byo kuba hari abantu bashobora kumva ko ni inkuru inkuru bari bumfunge bitewe afite ingero zifatika akavuga ati runaka baramufunze byagenze gutya byari birerete di ku nkuru runaka barabikoze runaka barabikoze abo bantu ntago babura ariko impamvu nuko iyo umuntu akomeje nubundi gukora ibintu bibi cyangwa se bakomeje baramutse nabo abakora ibyo ngibyo baramutse bafite impamvu zo kubikora bagamije kurwanya itangazamakuru baba bibeshya cyane ni umurongo mubi wo kwibeshya kuko gukora itangazamakuru no gufasha leta leta ikabona ibibazo ikabikemura niyo byaba ari iki ikindi abantu bakunda kuvuga ngo bias ugasanga abantu bari kujya mu itangazamakuru ngo rirabogama nge numva ubundi nta house media igomba kujajinga iyindi yerekeza ko yakoze bias kuko birashoboka ko nujya kureba uzasanga hari itangazamakuru rikora ariko rifite icyo rishaka itangazamakuru ryakagombye kubogamira ubundi kubaturage ko bagamye ku baturage bifite agaciro cyane kurenza kubogamira kuri leta kuko leta mujye munabishyira mu buryo bw'imibare leta imibare igaragaza abayobozi bahari ni bakeya kurenza abaturage benshi so niba abaturage rero bose atari abayobozi irifo ko tuvugira abaturage batari abayobozi kugira ngo abayobozi babone ibyo bakora be kubesha be gutekinika imibare be kubesha ibintu bavuge ibintu bafite babonye babona bifatika be kureka bareke kubesha so itangazamakuru rero tuzarikora kuba bishaka kuba byemera ariko njyewe mu byukuri numva ndi mu murongo wo gukora ibintu kuko mbyiyumvamo itangazamakuru ntago ari ikintu wajya gukora uvuga ngo ngiye gushakamo amafaranga abaye ari ibyo tuba twarivuyemo kera tukajya gukora ibindi kumara imyaka irindwi umuntu ari gukora itangazamakuru nta kandi kazi yagiyemo ntago babisobanuye yuko ariho hantu yabonye amafaranga ntekereza ko umuntu ushobora kuba waratangiye business ye afite amafaranga nk'ayo natangiye nanye afite ijya gutangira ikinyamakuru ubu tugiye kuri statistique wasanga ndenze cyane ariko kuba ntavuga ngo ni ibyo ngibyo ndarikiye nge ndi gukora ikintu numva kindimo kandi nshaka gutanga umusanzu ni ikintu kiza kandi gifite akamaro abantu rero nibatinyuke mureke dukore inkuru nyankuru kuko nta muntu ugomba kugutegeka utera urushinge niba umuganga utajya kwivuza ngo umubwire ngo niranga urushinge niho yamaje kubona indwara wakakuvura akurikije uburwayi yabonye ni itangazamakuru nirikorwe gutyo kandi itangazamakuru niba ari itangazamakuru ryigwa rifite ethics zirigenga ubundi baravuga ngo nature of journalism is to seek the truth ni ukuvuga ngo ni ugushakisha ndongo umwimerere w'itangazamakuru no gushakisha ukuri niwo mwimerere wacu iyo utaye rero harabo njya numva ukumva umuntu yatambikiraje kuvuga ibintu ataza adafite gihamya niba wamenye ikintu kari ukuri uri umunyamakuru gikore uko cyaba kiri kose uko cyaba kimeze kose gikore ni ukuri ni uzakikuziza azaba kujijije ukuri kandi ukuri niko kuzatubatura nuvanga itangazamakuru niryo rizatubatura nta kindi igihugu niba tuvuga ngo nta free speech iri mu gihugu na handi gisubizo kiri usibye mu itangazamakuru ni twebwe tugomba gupromoting icyo kintu tukakizamura uko dufata umuntu yari underground tukamugira umu superstar nako dukwiye gufata iki kintu cyitwa free speech cyangwa freedom of expression tukadevelopa ikintu bita demokarasi iri mpuzamahanga ntitugakora ibintu biri roko kubera yuko reka nk'urugero tewo niba mu Rwanda tudafite ububasha wenda nako ndibuka neza imyaka ariko nko niho mu 1879 mu Bwongereza hariho revolution ya industry mu byukuri iyo revolution yasize havutse inganda 400,000 mu gihe mu Rwanda ubu ngubu tudafite n'inganda 400 inganda zikora ibintu mu byukuri niba icyo gihe abo bantu ubu ngubu bageze kuki baraturenze mu byukuri nutemera ko ikintu ukukizi kabisa burya ntacyo buricyo umuntu akwiye kugerageza akemera abantu ko hari ikintu bamurusha turavuga ngo dufite inganda zikora imodoka mu Rwanda ariko niziteranya imodoka ntabwo ari zikora imodoka tujye tuvugisha ukuri niba rero tudafite inganda zikora imodoka pili ngo tube dufite
matière première kuva kuri matière première tukagera kuri produit fini ibyo bintu tukaba tudafite hano mu gihugu mu byukuri turufite urugamba no kwemera ibyo abadutanze kuri ibyo bashobora kutwigisha kuko bafite ubumenyi bwinshi burenze ubwacu turacyabakeneye rero kumva ngo abantu bakoze ibindi ugasaba turi kuvuga ngo na abantu nyine ngo bahanze ngibiki ushobora no gusanga amafaranga nonese nk'ubu niba tuvuga ingengo y'imari 60% niyo dufite izindi n'impano zo mu gihugu n'inguzanyo n'iki tudafite 100% ngo tube twabigira turacyafite ibindi bintu tuba spendingaho kandi ubwo babanaje bakadutera inkunga mu bindi tukajya kubaka amadeni tukagira gute ibyo byose ni ibintu bigenda biza kudushyigikira ariko n'ukuvuga ngo ntabwo turagira ubushobozi bwo kwihaza 100% na demokarasi rero dukeneye ku umva inama z'abandi bayidutanzemo bakatubwira bati mu bigenze gutya mu bikore gutya tukabumva tukadeveropa ibyacu hari ikintu abantu kwemera byo ibintu bavuga ngo ni ubudasa bw'abanyarwanda abana bareke kumbangamira barumva ibi ngibi kuba nabyumva ukundi byaba nk'uko umuntu yiga mu ishuri abantu bakumva ibintu ntibabyumve kimwe cyangwa se bamwe bakabyumva abandi ntibabyumve ndakurahira ukuri ko mu masomo wize wo nkurikiye hara n'amasomo utakibuka ko wigeze uyarebaho wayibagiwe pire ni wumva mvuze ko ntemeranya n'umuntu uvuga ngo ubudasa bw'igihugu ntumve yuko mburwanya byaba ari amasomo kuri njye wakiri makeya nyene kugira ngo numve ariko impamvu nshobora kutabyumva kandi ari n'ijambo ryiza nuko abantu bashobora no kubikoresha mu bintu twari dukeneyemo kumenya ugasanga umuntu akoze ikosa ashatse kubishyiraho ngo n'ubudasa bwacu akashaka kubisisa ibiranyisha ubwo budasa nyamara ubudasa tuvuga atari nabwo ari ijambo ryarye risobanurwa ukundi rye interpreta ukundi abantu bari sobanura ko babyumva mu byukuri rero kuvuga ngo ubudasa dufite umwihariko ni nk'ubudasa bwanjye nge nandukanye na tewe uko bizagenda kose ni nayo mpamvu umuntu abyara bakamuhemba aba yazanye umuntu ku isi mushya ni nayo mpamvu buriya rogo bagusaba kujya kuyandikisha muri RDB ariko umwana ushobora kutamwandikisha ariko akaba wawe bakajya bareba umwana akaba ati ayera asanatewo neza nise niyo utamwiyandikishaho ariko nkaba nagupirata ikindi kintu bikemera ni ukuvuga ngo rero niba umuntu abyara akagira ubudasa bwe n'igihugu kigira umwimerere wacyo kigira n'ururimi buriya hari ibindi bintu ntajya nemera njyewe ntago njya nemera ko abantu donc hari ibintu basobanura abantu tuvuge nko ku bintu bigendanye n'amoko ugasanga nk'umuntu bari kumusobanura ngo runaka ngo ni iki kubera ko namubonye physical appearance ye ikwimeze ntago nge mbyemera impamvu ni iyi dore impamvu rekanye kushye uzareba abantu batuye icyangugu ku mupaka u Rwanda na Congo neza niza n'abakongomani uzareba abantu batuye mu Kinigi abantu batuye ku mipaka aho ngaho uzari abantu batuye muri za Nyagatare usanga bafite imico nk'iy'abantu baho ngaho banasa bajya no kuvuga kimwe n'indimi ariko ugasanga umuntu bamufata ukuntu bamubonye ukajya gusobanura uko umuntu bamubonye nyamara umuntu miriye arimo ishobora kumuhindura njye no mu bijyanye na psikoloji baravuga ko miriye influence cyane kuruta natire cyangwa se umuntu avuka tewe reka dusoze ikiganiro twaganiriye ku bintu byinshi bavuze ku bintu byinshi bitandukanye yirina mutanga ku rubyiruko kuri leta no kubanyima ku rubyo mwihariko ndatanga ku rubyiruko hari ikintu dukwiye kureberaho urubyiruko genocide akora abatutsi muri 1994 yabaye mfite imyaka 7 umwana w'imyaka 7 abafite ibintu byinshi yabonye bitanamuvano mu mutwe pe ndabifite kandi icyo gihe nari mfite filozofi iteye ubwoba hari ahantu mama yajyaga ajya kutu kuduhango twihishe mu bikenyeri byari gihe cy'amasaka mu kwa gatandatu hari kuba intambara yo kubohoza igihugu cyo gihe genocide bari kuyihagarika hari kubaho urugamba rwo kubohora igihugu yaratubwiraga ati nimwihishe hariya mu bikenyeri ambubwira ngo hoya abyanga na byanga twagera imbere hahantu twari tugiye kwihisha bagahita bahatwika ibyo ni ibintu byabaye hari ahantu twigize kwihisha mama yari afite ahantu twari duturiye Mugesera ahantu bitaga mu Gisaka za Kabindi habayeho genocide cyane bica abantu cyane noneho abantu barambukaga bakaza baje guhunga twari dutugireho hafi y'intuza y'amazi mama yari yacumbikiye abatutsi bavaga hakurya baza aho ngaho
hari nk'abantu nka 30 bamwe bararaga bashashe hasi hanze abandi baryamye hari n'abana bavaga mu nkotanyi wari uhari umuhungu wari uhari yari afite grenade yabaga afite imbunda nabo yabaga aho ngaho uwo muhungu yari afite mama we ni nawe twanahunganye ku ntambara bari kwa gatandatu niyo ntambara nawe ko iwacu twabonye intambara ebyiri nta bintu bya genocide byahabaye cyane mu murenge wa Nyamatete abantu bazakurikira amateka yabo nta byahabaye nta abantu b'abatutsi bahabaye ngo bapfe ari ni nk'imiryango nk'ibiri muri icyo gihe muri segiteri yose ariko icyo nshatse kuvuga ni iki nuko nk'urubyiruko dufite amateka tugenda tubona hari imvugo numva nasaba ko abantu bareka gukoresha imvugo zitwa ibigarasha imvugo zitwa intore imvugo zitwa intera hamwe n'izindi mvugo zose zitesha abantu agaciro cyangwa ziha abantu agaciro karenze nasaba urubyiruko kuzirengageza kuko zifite amateka atari meza muri icyo gihe intera hamwe zari zigezweho wumva ari n'agashema kwitwa intera hamwe rwose wumva ari ishema muri sosiyete ariko byagize isura mbi ubu ngubu bizi ababyitwa uko biba bimeze noneho rero mu buryo bumwe iyo umuntu bamwishe ikigarasha ni ukumutesha agaciro ubundi ni nka byabi ni nkuko twajyaga twumva ngo inyenzi ngo zifite imirizo ngo zifite ngo ni inyamaswa ngo ziracengera ugasanga ngo ni inzoka ugasanga bazihaye amazina azitesha agaciro ibyo bintu abanyarwanda turwaye ihe ndwara ituma twibagirwa ibyo bintu twibagirwa ko byabayeho ubu se abantu bose barapfuye barashira ku buryo wenda dusigaye twiga amateka nta abantu babonye ibyo bintu bahari babirimo ariko ugasanga abenshi nibo bari kubipromotinga nibo bari kubiha gahunda aba bantu turwaye n'iyo ndwara abanyarwanda izo ndwara z'izo mvugo zipfobya abantu zibatesha agaciro nibashaka bazihagarike icyo ni kimwe ikindi navuze ku cyegeranyo cyakoze na Freedom House u Rwanda rufite amanota 20 ku ijana ntabwo ari amanota rwose y'abantu dufite ubwenge dutekereza nta muntu ubaho udafite ubwenge utekereza dushobora kugira amahirwe yo kubukoresha hari n'abantu usanga barabarushaga nko mu ishuri ugasanga bafite amahirwe akurenze usanga bari ahantu bakora akazi keza ibyo birahari ariko icyo mvuga ni ukugira ngo niba abantu bari muri serivisi zipromoting ibyo bintu babanenga ari ibintu byoroshye bifatika byumvikana kuki mutabikosora ni mubikosore tugira amanota yo ubwo iyo tugiye ahandi nibyo nakugereranyije na bya wa mugabo ubikora kwa kundi ubwo turavuga ngo abanyarwanda ngo turi bihangange ariko twebwe bakabazi ko twashize n'imbere bakabazi ko turi nta kigenda urumva ni byiza rero ko dukora ibintu tukabikora neza kugira ngo biduheshe agaciro n'ejo hazaza ikindi wambwiye ku itangazamakuru mwaba mwokabyaramwe ntago nemeranya rwose pe itangazamakuru ndarikora ni naryo rintunze ariko nibivuze ko ntarikoze napfu oya rwose mu kintu nabonye nize kubera ko nabuze papa mfite amezi atatu mama yaradufashije araturera rwose ariko hari ukuntu umuntu yiyumvamo ikintu cyo kumva ko nta wundi muntu akwiye kwishingikirizaho bituma rero wiyadabuta ahantu hose ugeze ni ukuvuga ngo niyo wagera mu muriro niyo wagera ahantu hose uriyadabuta ukabaho donc ni ukuvuga ngo kubera izo karagiteri zambayeho isa nkaho nakuriyemo bituma nakiyadabuta ahantu niyo mpamvu ntavuga ngo itangazamakuru ntarikoze napfa ariko kuba ndikora suka niryo riri mu butunzi cyangwa ubukire ariko si nuko atari ryo ryakabaye ribamo ubutunzi baravuga ngo information is power how to use information is powerful niba dufite amakuru ni imbaraga ubu noneho kuyakoresha byo bikaba imbaraga zirenze niba rero icyo kintu ariko kimeze isi yubakiye ku makuru ni gute dutaka ubushomeri inzara ni ya self censorship tuzagira twitinye gukoresha inkuru gukoresha twitinye usanga ibintu twabaye abandi numva rero icyo twakora ari uko ibyo tugomba gukora nk'itangazamakuru ukaba umwuga udutunga nk'uko abanyamakuru nk'uko abaganga batungwa n'ubuganga nk'uko umucuruzi atungwa n'ubucuruzi bwe tugakora akazi kacu nk'uko kagombwa muri etike za journalism tukazikurikiza tugakora fairness tugakoresha independence tugakoresha accountability ibintu byose indangagaciro za journalism tukazikurikiza ntabwo bizarangirira aho gusa tuzatanga umusanzu ku gihugu
sosiyete tuyihindure tuyishyira ku murongo itere imbere dukore ibintu bifite ingaruka nziza kandi bizagira n'ingaruka nziza ku gihugu nejo nejo hazaza itangazamakuru ryagize uruhare mu kukwirakwiza ibinyoma ariko biratangaje ko nkibonaho ibindi bitangazamakuru bijya gukora nk'ibisa nk'ibyo twabonye mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi hazakangura ugasanga hari ibinyamakuru biraho bishinzwe gukora propaganda bibizi neza kariyo biri gukora nubwo atari bibi ariko hari no kwibuka inchingano z'itangazamakuru zo gukorera rubanda ibyo abantu bakabikora ariko bazi neza n'inchingano bafite kuri rubanda kandi zo kubaha makuru y'ukuri ibyo bintu nitubikora nta kabuza tuzaba abanyamakuru kandi bubashwe na leta bubashwe n'abaturage murakoze cyane ndabashimiye